ari umwana w'umukobwa wari utuye ahantu mu cyaro iwabo baba mu kazu gato cyane kubatswe mu mpinga y'umusozi. Yakuze akinaho ngaho mu busitani buto cyane impande y'ako kazu kabo. Nyamara uko yabaga akinaho ngaho iwabo ntabwo yaburaga kubura amaso ngo arunguruke hakurya ku wundi musozi, aho akahabona indi nzu nini cyane. Nta nubwo yari inzu gusa, ahubwo yari ingoro, ingoro ngari y'amadirishya ashashagirana ya zahabu. Umwana yatereraga amaso hakurya buri gihe akarota ahagaze, akagenda akamara akanya yasamye atekereza ku buzima yababaho mu ngoro nk'iyo ngiyo. Yaribazaga atari ku bundi ubu ngubu, kuki atari muri iriya ngoro koko nanjye navukiye ngo mbe nikinira mu busitani bwaho ndeba nariya amadirishya? Nyakora aho amadirishya ya zahabu ashashagirana kuriya, aho kuvukira mu muryango nk'uwanjye ngo tube dutuye mu karuri nk'aka ngaka. Uyu mwana w'umukobwa ariko yakundaga cyane nanone ababyeyi be n'abavandimwe be, ku buryo yahoraga atekereza biteye nk'indoto cyangwa filime akina mu bwe n'abo bose bo mu muryango we, akishushanyiriza ubuzima baba babayeho bw'agahebuzo muri iyo ngoro y'amabengeza ishashagirana na zahabu nyinshi ku madirishya. Uyu mwana w'umukobwa aho akuriye yatangiye guca kenge, asigaye none hafite n'uburenganzira rimwe na rimwe bwo kwerekeza yashaka, ariko nabwo ntabwo yapfaga kujya hariho hose atabisabiye uruhushya nk'uko yabitojwe na nyina. Yegereye nyina noneho amwegera atuje, amubaza niba atafata akagari ke ngo akanyonge agere hakurya kuri uwo musozi iyo ngoro yari yubatseho mu gahinga itatse ikirere cy'inzozi ze. Nyina ibyo ntabwo yahise abimwemerera ako kanya, yaramubwiye ati ubwo ushaka gusohoka ngo widagadure gato ntabwo nabikubuza rwose, ariko ntugere iyo hose, ahubwo ugende ugume hafi y'aha ngaha, ntujye kure y'urugo ngo urengaho ntakubona cyangwa ngo nguhamagare ntunyumve di. Umukobwa ati nibyo, yegura akagari ke arakanyonga araterera kugera kuri ya nzu y'inzozi ze. Yarahageze n'amashyushyu menshi yegeka akagari ke ku ruzitiro rw'iyo nzu, araboneza imbere mu rugo arahitegereza neza cyane azunguruka inzu yose, ariko aza gutungurwa cyane kandi ababazwa no gusanga ya nzu itandukanye cyane n'uko yayibonaga ari iwabo. Amadirishya yazahaba ashashagirana kuri iyo nzu ntayo yigeze abona, yasanze ari imbaho ziri aho ngaho ku madirishya zatangiye kuribwa ahubwo n'imiswa, handuye koko hari ivumbi n'umwanda bidasanzwe ndetse hananuka amatotoro y'uducurama. Nta kundi kurabagira nuko ari ko kose kwari aho ngaho kutari umwanda n'umwuka mubi. Umwana yicaye hasi arababara bidasanzwe ndetse amarira atangira kumushoka ku matama, yibaza ukuntu mu buto bwose yakuza arota nibura kugera aho hantu rimwe kuri iyi nzu ngo anayirebere. Mu bwana akumva uko byamera kose nta hantu heza hasumbaho ngaho. Umwanya ibyo yabitayeho akarara adasinziriye, yashengutse umutima ahava amarira amubunga mu maso, aragenda aboneza aho yari yegetse akagare ke arakegura aranyonga atangira urugendo yisubirira iwabo. Mu kugarukana none yerekeza iwabo, umwana yatangiye guhumwa amaso n'imirasire ishashagirana hakurya, ashyira ikiganza ku maso ngo arebe neza, abona ari imirasire iva ku madirishya y'akazu gato hakurya ku musozi yagendaga aganaho. Yakomeje kwitegereza neza akabona ko kazu amadirishya yako ashashagirana koko ari zahabu neza neza. Yabanje kugira ngo yataye umutwe yibaza uko yarebye hakurya buri gihe ngo agomba kuhabona inzu itatse zahabu. Biramuyobera, arihumura neza amaso arareba neza abona ko ibyo abona ari byo koko ntacyo abyibeshyaho. Yigiriye inama yo kunyonga igare buhoro buhoro akareka ibindi byerekezo byose uko bisanzwe, ahubwo agakurikira imirasire ishashagirana iva kuri ayo madirishya ya zahabu. Yarakurikiye neza cyane, aragenda neza neza no kuri ako kazu, arebye neza impande ze hose abona ni iwabo. Yarumiwe, yahoraga arota kuba mu nzu ishashagirana itatse zahabu, ibyo bigatuma arara adasinziriye yumva ariho hantu heza habaho ho kuba, akumva kandi akabona ibyo byose ari ibibarizwa hakurya kure y'iwabo
nyamara ubuzima bwe bwose yari yarabaye muri iyo nzu iryo atabizi atumva binashoboka ahubwo. Ibyo yarutaga byose byari wabaho ngaho, ariko kubibona ibyo ntabyo yigeze abona na rimwe. Mu buzima, ubuzima tubaho, kenshi ibyo turota n'ibyo dukeneye biba byarahoze aho ngaho impande zacu bidukikije cyangwa se bikina harahubwo, nyamara ntibibaho kenshi kubyakira. Bisaba kwitarura no kujya kure yabyo kugira ngo tumenye urukundo, ubwiza no kwitabwaho bituzungurutse. Ijoro rimwe gusa ahantu nko mu gihome uziga kumenya noneho ko aheza habaho araho wabaga mbere yo kugezwa muri gereza mbuko nguko, uzamenya ko waryaga neza ari uko noneho inzara iteye udafite na gito cyo gushyira mu kanwa. Abandi urukundo bamenya ko rwari impande zabo rutagihari kuko abarubahaga batakiri kumwe nabo. Igikwiye gisumba byose nubwo kugira inzozi no kurota ibindi n'ibibarizwa ahandi na by atari bibi, n'ugushakisha cyane ubwiza n'agaciro k'ibituri impande. Ibyo mu kubishakisha uzabibona byanze bikunze birahari, kandi byinshi byiza by'agaciro ntagereranywa mbere yo gutorongera kwangara no kurarikira iby'ikantarange. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 27, cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.